Ubwire ku cyumweru buriya ntago ubizi, mfite gahunda, ariko noneho niwongera kundaburiza sha petit frere, niwongera kundaburiza reka nkubwire. Mbese iyihe gahunda man? Urabizi uri umuvandimwe, urumva sinjya nkuraburiza, ariko niwongera kundaburiza sha reka nkubwire, niwongera kundaburiza nyine mbwira neza, ariko nawe ntabwo uri kumbwira ibintu. Uzi gahunda mfite ku cyumweru? Mama najya gusenga, urumva mama akimara kujya gusenga gutya ni bya bindi byawe, ni bya bindi ahubwo nga nyine mbwira neza kugira tuzagikine neza bihite birangira. Ku cyumweru hari abakobwa bazaza kunsura, urumva mama akimara kujya gusenga gutya njye mfite abakobwa bazaza kunsura. Uzi ni bangahe ko numva uri kubavuga ari benshi? Ko ntabwo ubizi man, ni bangahe? Nubwo haza n'abakobwa 100 nabakira nta kibazo, njye mfite ubushobozi bwo kwakira abakobwa bose, urumva n'ubundi mani ni kwawe, ariko ntari ibi nyine nzazi gukinira gutya, ariko nawe uzagura urabizi ibyanjye ntabwo ari iby'ubuntu man. Nyine ikintu nshaka reka nkubwire, urabizi mama agira amahane, aramutse abimenye imva yazana akagozi akakankiramo. N'ikintu ngiye kukubwira ni uko igihe ndi kumwe n'abakobwa mu nzu uzaba uri hanze uri kuducungira. Ntacyo nyine najye ubwo uwo muti uzawunkinira igihe cyanjye nikigera, ubwo tubipange. Ese urarwaye? Ntaribe ariko nyine urarwaye se kuvuze ngo nzagukinira umuti? Okay, ntacyo ndabyemera, ariko nyine nawe ugomba kugura. Ntuzara bimwe byawe nyine ntabwo bizagenda neza. Rero mama akimara kujya gusenga gahunda niyo, nzahita mpamagara nyine abakobwa bose nyine bazi, numva nyine nawe urabyumva nyine muri tuganire twishime dukora akazi kose. Hari ikibazo cyane uzandaburiza dore utazamvamo ukanyicira gahunda. Ubwo gahunda y'indi mana. Amakuru se chérie ni meza shushu. Nari ngukumbuye, urumva numva kuri bumbeshe pe. Oya ntago nakubeshye. Ni byiza cyane. Kandi urabizi ko nkwemera. Nanjye ndakwemera. Nese ko wambaye bodaboda uvuye he? Nese dufitanye gahunda yuko tugomba guhura uyu munsi, tugomba guhurira hano. Nese guhura no kuzambaye bodaboda. Nya numvaga ari byo binyoroheye kuko ndi mu rugo nyine. Numvaga ari byo binyoroheye. Chérie nawe ugireka gukabya. Ubu uje mu muhanda wose wambaye bodaboda. Nese mu rugo si hano hafi ntago ari kure ariko. Okay. Ndi muri quartier nyine navuga ati ubwo ndi muri quartier. Uzambara udukweto dufunze uzaza usa neza. Icyo bitwaye? Chérie nta kibazo nzabikora. Okay, sawa rero umunsi mwiza. Se kuri kunsezera ubwo ngubwo ntabwo rega ne ngukumbuye. Nyine ku cyumweru tugomba kubonana nawe urabizi. Nose ku cyumweru uzaza kunsura mu rugo ariko? Nzaza. Gusa nizeye ko tuzatugiye kuganira ibintu bizima. Tazazana bya bindi byawe. Nase nk'abantu bakundana nyine, urumva urankunda ndagukunda nanjye. Wambwiye ko wisubiyeho ntuzazane bya bindi byawe. Nizere kuzanganiza ibintu bizima. Rega ndagukunda ntacyo nazagukora. Nanjye ndagukunda ariko chérie ntacyo. Rero uzanyicira gahunda. Ntabwo nzayica. Ahantu nzajya kandi uzazinduka uze mu gitondo. Sibyo chérie? Chérie nutaza. Uko nubahirije gahunda y'uyu munsi no ku cyumweru niko nzayubahiriza. Nutaza nzahita nkwanga. Nzazinduka njye mu misa ya mbere izarangira mitankatira iwanyu. Kabisa. Sawa murakoze. Sanga umunsi mwiza. Sawa. Bye. Chérie, reka twicare hariya tuvugane akantu gato chérie, sibyo se? Nta kibazo rwose. Igende. Chérie, ndakumva cyane. Rero numvaga rwose mfite amatsiko cyane kuko numvaga uri bumbeshe. Aha njye sinjya mbeshya, nkorera ku gihe. Yego chérie, ga nicyo ngukundira. Kabisa nicyo nkwemerera. Nahisemo neza rwose. Ntago wahonze. Ako chérie. None se ku cyumweru nyine urumva ashaka kubwira nyine ku cyumweru uzaze kunsura. Uzaze kugusura? Uzaze kunsura ku cyumweru ako kaza mu gitondo hakiri kare. Sanga ahubwo. Sanga mu gitondo kandeba isaha. Wenda waza mu gitondo ukaza nka saa moya. Saa moya? Saa mu gitondo? Ku kigo chérie. Ndebye ku isaha nsanga ni saa moya rwose. Chérie rwose nta kibazo nta nicyo nakwima. Ndabyemeye nzaza. Sumva se chérie, rega nicyo ngukundira. Nanjye nicyo ngukundira. Alo, wageze? Okay. Mbasha. Yazara umuntu ku igate. Kandi ntugaruke hano. Nyaruka sha. Meze neza. Yego. Karibu. Icyumweru cyiza. Wagereye mu gihe rwose. Meze neza se chérie? Meze neza. Numva uri butinde. Oya, waramutse uteze. Meze neza chérie. Chérie karibu rwose. Starry. Meze neza? Yego, meze neza. Yego, urakoze kubahiriza igihe. Yego, icyumweru cyiza. Narinzi yuko uri butinde. Oya, waramutse uteze. Yameze neza. Shanaye nagukumbuye. Ibyorengewe. Umva, ninabuze amahoro. Yewe. Meze neza ariko. Nese ko mbona wambaye igituza mu gitondo urashyushye. Chérie yo ndi mu rugo rero mba numva nakwambara gutya abashyushye, mba numva nakwisanzura chérie. Okay, ntacyo bitwaye. Ntacyo bintwaye. None se amakuru y'iminsi? Derukana kera rwose. Siko nayo gukumbuye. Nayo nayo Inkumbuye kureba indoro yawe. Sindoro reba gute nambaye Ray-Ban. Oya nta kibazo ndareba nahengeza nano kurane nkakurebera. Ako naye ntugakabye. Genda uzane n'undi sha. Chérie. Ubu ninde uguhamagaye? Nta kibazo chérie wigira ikibazo. Ngira ngo nta kibazo. Chérie nta kibazo. Uyu ni sister wanjye nta kibazo. Kayimba nazi gusoma. Sister wose umwandiko we wa perfect. Chérie oya wibigira birebire nta kibazo. Oya wirakara. Nose isubize ko abantu bose umuntu yandika uko ashaka nta kibazo chérie. Oh chérie. Wageze? Nageze. Meze Meze neza kari. Icara hano. Chérie. Oui. Meze neza. Meze neza. Ariko nagukumbuye. Nagukumbuye. Chérie. Ase wakugiye hino we. Oya mbwira ndakumva winyegeza hino. Icara neza igere hino ariko. Oya nicaye neza. Nase ubwo uri. Kizima se suko naje. Ahubwo so nuwaye ko numva nshaka kumumenya. Uyu nguyu. Nta kibazo. Iyo se ni mushiki wawe. Uyu mukobwa iyo ni sister wanjye nta kibazo rwose. Ko mwita chérie? Nase we nturi chérie wanjye koko. Wewe wigira ikibazo. Rega ndagukunda mwese ndabakunda urumva. Wo ngufata nka sister wanjye niwe mufata nka sister wanjye. Sibyo? Chérie. Mufata nka sister wawe nawe mufata nka sister. Wowe uri chérie wanjye subizi se. None se ikibazo ufite ni iki ariko? Njye ndi umukire mfite amafaranga urumva? Nta kibazo rwose. Nzana amafaranga murebe. Chris. We Chris. Oui. Umva mani ngwino mubwire. Chérie genda bitaba ariko. Wasanga ari undi mukobwa bagiye gukingurira. Reka nze nkwitabe. Aje. Umva mani Chris. Ndisubiye nono nutama mu ndabibwira mere ndabivuga mani kandi ndi seri ni izina ry'Imana urama mu. Ariko sha petit frère umaze kubyimba buretse rero hari undi ugiye kuza ndi bukureberemo ikibi aricyo nguha ndaje buretse gato rindira reka mbwire buriya rero next week rwose next week urumva tuzajya koga neza ku Gisenyi kuri ya mazi amwe yihinduranya buri kanya. Akuzajyana umwe umwe. Oya she ntago najyana umwe. Mwese tuzajyana. Uzadukwira. Urumva yewe jewe mfite amafaranga mfite imbaraga mfite byose chérie. Mfite nese kuba cyo ushaka kudusohokana mu cyumweru gitaha wabikoze ubu. Nuko mbakunda cyane numva ariko nshaka kumana nyine tukisanzurana. Buriya rero ari icyo mutazi. Buriya umuginga igihe yambeshyeye hano ngo haraza undi wa gatatu ni wama kanze muraburiza nanjye kanze muraburiza sha sinzi gusa. Chérie. Oui. Ega ndabakunda cyane. Ndagukunda. Nawe urankunda. Yego. Uyima. Nawe waje. Banguka banguka. Chérie. Subaye iki? Muze mbajyana. Reka mbajyana ahantu bateguriye. Ahanga se so wabateguriye muze tugende. Tugende. Muze mbajyana ahantu bateguriye ariko. Oya ni hehe? Muze mbajyana ahantu bateguriye. Nese ko dusize ishakoshi zayo.